Twishimiye kongera kubagezaho aya makuru, aho isubira ku ishuri ry'abanyeshuri ryagenze neza, aho hirya no hino ku bibuga bigiye bitandukanye, aho imodoka zafataga abanyeshuri ari ku bibuga ndetse no mu mihanda hirya no hino ku mareta y'amamodoka, aho abanyeshuri bageze ku bigo by'amashuri neza, ugasanga benshi ariko binubiraga ingendo aho zigeze, kubera yuko uko batashye zimeze uyu munsi ibintu biri kugenda byiyongera cyane cyane. Kandi bano banyeshuri biga muri segonderi, cyane cyane abiga mu bigo bacumbikirwamo, ntabwo baba bazi ngo bimeze gute, ntabwo bapfa kumenya amakuru yo hanze uko bimeze. Uyu munsi rero bakaba bari gutungurwa n'ibiciro bari kugenda bahabwa bishyura ku matike bagereranyije n'ibyo bishyuraga. Ariko uyu munsi nanone bakaba bongeye basubiye ku bigo by'amashuri, bakaba bagezeyo amahoro, nk'uko tubikesha imbuga zigiye zitandukanye ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Kuri uyu wa mbere rero bakaba batangiye amasomo yabo, aho bamwe na bamwe bari kwitegura kuzakora ibizamini bya leta, abandi bakaba bakiri mu myaka ikiri hasi. Uyu munsi bakaba bashishikarizwa rero gukomeza kwiga, bakareka guhanga amaso ku biri inyuma cyangwa se ku byo basize hanze, kabone n'ubwo byaba bigoye, ariko barashishikarizwa ko bagomba gufocusinga ku masomo yabo kurenza uko batekereza ku bindi basize hanze. Tukaba rero tubashimiye kuba mukurikira aya makuru yacu, abo tubana umunsi ku munsi. Dukomeze kugirana ibihe byiza. Ciao ciao.